umva yewe, umva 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 yewe, umva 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 umva. Igira hino, nimwigire hino. Abari bapfa nimuzamuke, nimuze nimuze, nimwegerane nimwegerane. Uneza amatwi, yego, gumamo. Wari ugiye guhura no kuva bidakama, gumamo, urayumva? Ariko Imana ivuganye nanjye ngo iragukijije. Ndongera ngo usubiriremo. Uwiteka avuganye nanjye ngo aragukijije. Kabiri, abagome n'abagambanyi bari bakubise agatoki ku kandi bavuga ko utazongera gushyira ingobyi mugongo. Iyeri irambwiye ngo itanze urubyaro. Tabi eniko destando eshaka irambwiye ngo nkubwire ati intwaro wagwanishaga yari imajije kugimba lele bofi enema. Ati nta bushobozi wari ugifite bwo guhagarara imbere y'umwanzi wawe, atari kuri ngubu guhindura iyi ntwaro, guhaye intwaro ishaye iburyo n'ibumoso, ati kugira ngo ushobore gutsinda no kunesha ibiri hanze aha. Ni ko Imana ivuganye nawe, tarasima zolele salabo ni fodestansire. Ati dore nkugaruye mu ruhame parasi enema, twanihuzanye wambaye undi mwambaro. Parasi ingingo bwanyu, ati nimurire muboroge, ati kuko satani yabanduje. Ati bana banjye ndabakunda, ati bana banjye ndabakunda, ati dore nejeje imitima yanyu, nejeje imitima yanyu, ati nejeje ibiganza byanyu, ati mwakiriye ibiguzi bipfuye, ati ndi Imana ibejeje, ati ndi Imana ibejeje. Amen. Kabiri, numvise ijwi ry'Imana rimbwira ngo hari imitima yongeye kugutekerezaho, hari imitima yongeye kugutekerezaho. Yari imeze nk'imitima yasinziriye yararebye hirya, uranyumva? Ariko ijwi ry'Imana rivuganye nanjye ngo iyo mitima yongeye kugutekereza ho. Amen. Gatatu. Mana yesheje ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ati ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, imamenda byejeje, ati dore nejeje imitima yanyu. Ngihanura habaho kugira gute guhinda. Horeza Imana icyubahiro. Haleluya. Ngihanura habaho guhinda. Umuyaga uturuka ikusi n'ikasikasi, ibirere bine by'isi. Ndashimira Imana yo kabyara yuko turi kuri wambonye ibirere bine by'isi byo kuri Bishop Gerard byumve bimwitabe. Ibirere Mareka arayifungura, mbona harimo amasuka, mbona harimo harimo ibintu bitandukanye, harimo ibintu byinshi by'uburyo bwinshi. Arambwira ngo ibi ni ibikoresho azanye byo kugira ngo ibyo dusengeye byose bishobore gushyirwa mu bikorwa. Urakoze Mana kuje gushyigikira Abanyarwanda, ugashyigikira abacuruzi, ugashyigikira abakozi ba leta, ugashyigikira abikorera, ugashyigikira abanyeshuri. Tukazabona abantu bama abahanga bakavumbura. Avuga Jehova, uhimbazwe Jehova. Ati nimwigire hino, Imana iravuze ngo nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, yewe nimwigire hino. Benasti
yanyishyuriye yanyenda yose ambabariye ibyaha atuma nera de yanyishyuriye yanyenda yose yambabari ibyaha atumanera de singiri kizankora nibeshejweho n'ubuntu bwawe gusa nezwa n'amaraso ye Yesu ndagukunda cyane ndakwihaye nzinutswe ko ibyaha byanjye binezeza mucunguzi wanjye Yesu nyir'ubuntu bwose ntabwo nigeze ngukunda uko ngukunda ubu ngukunze guturirwa wankunze kera unyiguri gorogo nta ntakwiriye ndira ya mahwa wa nyambariye ku mutwe ntabwo nigeze ngukunda uko ngukunda ubu dore lestende lewe helema lestende pinuele ha polalo neno hane he doni he mini he nowene hano mehe nimi hon mene ma hone he boni lwe he mini dokni nenu eke nenu he dombe honu e hami donk ni hime honi an hon benzo e hemi ni en he o he zahora ni hem ziteka ryose hiriho nzajya ndirimbishi nk'iryawe ngera mu rupfu ntabwo nzagusingiza cyane ndi ntabwo nigeze ngukunda uko ngukunda ubu otaza ngo na motisite befo disitande hero bosta agona bofi enesitire lela hofe genesite sanse daro de felesti ejo asambaho kera lawo dasayi bilofti ekola wohe moleste shi otanliye gene base dola pesi ochiloa kausilo dasti celo andaye mendingu agostic pesti jolo hamen halo dishwang moradosti ajofio angeme bino zongoro hama kozingo tisharo edrame mandiosti jolebo fie destile lele sticho bistonge mele zilo disto gesti gestande haiwilike ezandirao posti lezome fwaini hele stichango nama keshwa defera distile la pos zi
in health, lofty angel Kitai, and in health esteem, and Zenoman's Augusti Shalav Angolos Tichai, Hayos, Benostish, Harodi Schweigle, Manisho Defan, Hayos Zobion, Halewahe, and the Obae Mestin, Mayot, Hayos Sejans, Medi Shedrom, Hale Zemefien, Pezie Dishandre, Haimo de Faibe, Lezi Enepir, Pezo Mange, Lele Fose Mali, Alodre Fedo Akiange, Lele Sie Gemo Piandone, Bili Otiste, Pesian, Hado Pri Enewalia, Meme Pri Edistaig, Lesto Pesi Elance, Hailo Viambe Diangao, Pel, Hale Diambe Yosiele Grille, Malachi Aj. Jolai, Pelasti, Ochia, Lili Mevodi, Ezaini, Lilo Pi, Engaima, Pos, Lavole, Lilima, Angoya, Mungu, Joedri, Emaigen, Mungu, Paso, Gi, Egiaki, Mungu, Lawaya, Manzo, Lapi, Enetrale, Pitisi, Ochaima, Pelosti, Edron, Malesti, Ajehima, Halosti, Jaigan, Melosti, Ajoam, Mua, Jobosti, Zilo,
ndagushimiye Uwiteka, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga nyinshi, uri Imana itabara, uri Imana ikiza. Haleluya. Uradukunda cyane, uradukunda cyane. Baravuze ngo ibyaha by'abantu nubwo byatukura tukutuku uzabihindura umweru bise na sherege. Waravuze ngo ukunda umuntu kugeza ubwo watanze umwana wawe kugira ngo umwizere atarimbuka. Ndagushimiye Imana kumishurira urukundo rukomeye. Ukunda aba bakozi bawe, ukunda aba bantu baturutse i Kigali baza bagendagenda bashakisha aka karere ka Rulindo. Mwami Nyiringabo, ndagushimiye ko duhuriye kuri uyu musozi. Ndagushimiye ko ubakunda kandi ubakundiye ngo babeho, ubakundiye kugira ngo barokore, ubakundiye kugira ngo batabare, ubakundiye kugira ngo babesheho izina ryawe n'Uwiteka, ubakundiye kugira ngo ubababarire, ubakundiye kugira ngo ubeze. Jehova uhimbazwe. Jehova ati nimwigire hino. Imana iravuze ngo nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino, yewe nimwigire hino. Benafti egere pasome enedrare hayigafto ozamanda pesta azolasti lepe ezrare azoki enedrare. Imana irabahamagara ngo nimwigire hino, ngo nimwigire hino, nimwigire hino, nimwigire hino. Yewe wewe uri kwibabaza mu mazi, umva umva, yewe umva, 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 yewe umva, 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 umva. Igira hino, nimwigire hino. Abari hepfo nimuzamuke, nimuze, nimuze, nimwegerane, nimwegerane, nimwegerane. Dabosti egere pazo nestase lelesti enema parastansi enedrare taso okrare malastove ezene edrare. Ati nimwigire hino, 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 ati ndabararitse, ati ninge wabararitse, ati nimwigire hino, ati nimunyegere. Paraso agoma si enema beta solabo fi ezenemara lololo si anzomene palo si okotasi maladrome lililima zokire boa fosi eprare zekre ezemolasi enestanse. Ati nimwigire hino, ati nimwigire hino, ati nimwigire hino. Limolasti enema zolasti eshanse handosti ebonifoya grere lezago naposi pile zalogre maye nimo pasi ekolasa menema. Lipofi ezinima lele for this tere egrere monaki etresima chofi ezere kri enema leze lele folasa lele valalasti egrere libo fire simala kotasi okolofa imo hambo mongiwa ya mahaimu lo lelesti boni foleste vokedasi enele ni li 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 libo na folaze ne povili silibo nelele sikawa nangota moa mekota si epofiliwa da siri odrare mengota siwa pakuta si elele ti edrare mawatan si okou belos ti azalawa talasila wa hebaya sokaya mele folile zele pile benesti egrihawa hataya sika pezele tere mandosti epof dasti lebani desti adrare hati ni mukore mu biganza hano bes talabo fi egrere mere stile vaya sire drame ati mwari muje muje gutara inkuru novo niza labone fola sikrere hariko ndi imana yabateguye kugira ngo muze munyegere kangoki atubu rero ndabafashe kandi rwose ndabakomeje leze mpinfo zogi ezamawa. Imana iravuze ngo irashaka kuvugana namwe kandi ikibahamagariye gitandukanye n'icyabazanye. Heyo wa haya bonifo siki elebani enedrare ati dore nabazanye ahangaha ndahabageza nari mbazanye ngo mweswe mweswe ati dore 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 ati
yarahumanye, ati mwarahumanye, ati kirere cyarabahumanije, ati iminsi yarabahumanije, ati ibihe byarabanduje, ati murahumana, ati murahumana, ati murahumana, ati murahumana, ati dore, ati nimwitegereze aya mazi, ntabwo ashobora gushira, aza ku manywa na nijoro, akaza muri weekend no mu mibyizi, akaza ku izuba no mu mvura, ati ntabwo ashobora gushira, ati niko n'imbabazi zanjye zidashobora gushira, ati mbazaniye kwezwa, ati nimwezwe, ati nimwezwe, ati nimwezwe, ati nimwezwe, ati aya masengesho n'ababera amasengesho yo kurira, ati nimurire ubugingo bwanyu, ati nimurire muboroge, ati kuko Satani yabanduje, ati bana banjye ndabakunda, ati bana banjye ndabakunda, ati dore nejeje imitima yanyu, nejeje imitima yanyu, ati nejeje ibiganza byanyu, ati mwakiriye ibiguzi bipfuye, ati ndi Imana ibejeje, ati ndi Imana ibejeje, Mana yejeje ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ati ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, ibiganza byanyu, Imana ibejeje, ati dore nejeje imitima yanyu, ati dore nejeje imitima yanyu, ayiwe ati nejeje ibitekerezo byanyu, ati dore umwambaro, mwari mwambaye umwambaro urimo ibizinga, mwari mwambaye umwambaro uhumanye, hatariko ni njyewe wategetse Yoshua umukanzu mukuru ko marayika mukuramo iyo kanzu, ati dore mbakuyemo ikanzu irimo ibizinga, ati dore ndabejeje, ati nimwakire imbabazi zanjye, le bosta zi enegrere de pesta se enema, ati nimwumve, ati nimwumve, ati dore isi muri yuzuye n'injanje, ati isi nibibamo, ati n'abayibamo n'abanje, ati ni njyewe utunze, ati ni njyewe utunze, ati ahantu ubutunzi buri hose ndahazi, dawaya si enebole vegenesti enedrare, ati dore ndi Imana icisha bugufi, ati ndi Imana ishyira hejuru, ati uhereye uyu munsi nimwongere guhumana, uhereye uyu munsi mbahaye amaso yo kwitegereza ibihumanya, mbahaye amatwi yo kumva ibihumanya, ati dore mbahaye ubushobozi bwo gukurobanura ikibi n'icyiza, ati ndi Uwiteka Imana yanyu, ati dore mbarinze gukorwa n'isoni, tabofini siridrare samole fodestande, ati dore mbambitse mutarambara ubusa, ati ndarambitse, ati ndabambitse, ati ndi Uwiteka Imana yanyu, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana nihimbazwe, Imana nihimbazwe, Imana nihimbazwe, ati dore ndabarwaniriye, ati dore ndabarengeye, Imana nishime, ati dore, ati dore intwaro zose izo Satani yari yarateguye n'ibitero byinshi by'abadayimoni byari byaravuye ikuzimu, ati bije kubarwanya, ati nk'uko nahishe nkahisha Loti, nkamuhisha, nkamuhisha mu nzu, abantu bagakorakora baragira ngo bamutinde bakamubura, ati niko mbatabaye, ati dore ndabahishe, ati mbahishe ibyago, ati mbahishe umubabaro, ati mbahishe gukorwa n'isoni, ati ndi Imana yanyu, nico nabahamagariye, niko Imana ivuganye namwe, dalasti adrane pesta azolasi enedrare de peezana solabo fi enedrare pola si enema tando okotaya, ati dore nguhinduriye intwaro BLST enemando, ati intwaro wagwanishaga yari imajije kugimba lele bofi enema, ati nta bushobozi wari ugifite bwo guhagarara imbere y'umwanzi wawe, atari kuri ngumu nguhinduriye intwaro, nguhaye intwaro ishaye iburyo n'ibumoso, ati kugira ngo ushobore gutsinda no kunesha ibiri hanze aha, ni ku Imana ivuganye nawe tarasima zolele salabo ni fodestansire, ati dore nkugaruye mu ruhame parasi enema, kandi nkuzanye wambaye undi mwambaro tarasile drame pozagi enema tasoki enebrere, ati dore ndakuzamuye tasile drame pes ekotaya lele zamene folasa ndila korosila drome tarasi ebrare, ati mwerekanye ureze chiri mushasha
lala si eprane atubere kanyiri musha la ayango posa lame nefo da ezame atubere kanyiri mushasha ati mwendu ijwi ryawe mwendu ifoto yawe mwendu yumuzima bwawe mwendu ikirere cyawe ati dore ndakuzamuye ati dore nguhaye abantu ati nguhaye abantu ati nguhaye abantu ati bagiye kukugerageza igihe gitoya ati bagiye kugerageza igihe gitoya atari ko nguhaye gutsinda ati dore bakwanze bagiye kukugarukira ati dore baguteye umugongo ndi Imana igutegekeye yuko baguhindukirira Pezele boni for distance ile Dala waya si ekotase Ati warujie kuwa himbo gazi shariri Taya si epala si kotaya Atariko Ati usubije muburyohe Ati ugiye kuryohera isi Atakira uburyohe Ugiye kuryohera isi mwana w'umuntu Atakira uburyohe Niko Uwiteka avuze Beza la fia sase Taya bofi enebo Lize manda sikota si enema Leze glo ovaya si enema Hatimana irakomeye Lezo mene faya sandile gotia sande Hatindui teka imani komeye Hatindui teka imani futubutkware Hatindui teka imani shobora byose Heya sangila bola sti ejara foni ezene prare Peza laki ene drare Pes echof Leresti ajalabo fi etai agua hamayo tos ochayabo hati libo fia lest ochalabani fwa leresti chabo fie hati nhabgo ifarashi nhabgi farashi nhanubgo muheto nhanubgo ningabo zikomeye haribjo mihesha kunesha no gutsinda hata ugo nje uiteka nje utangu gutsinzi Ati wararwanyura nanirwa sifa ya si etrane aturavuga ijwi ryawe ntabwo ryumvikanye hiya mosi atrane tujye wagombaga gukora byose warabikoze lest ajama imo tosi adrane atariko Uwiteka aravuze ngo leza maifi egerere Uwiteka aravuze ngo Hea mahoya si taya pi etrare atwara guhamuri yuraheba lele taya bo yefai grere taya taya bo tumhabu gari nje wabatumye taya solo vaya sinje wabatumye atwa kure bzichirere wakure bjihagararo ayuwe waguhanuri bibihagaze nyamari bjawe bibichaye wakure bzingano waguhanuri bibijirushe nyamari bjawe birananutse Leza la foyasi kaya Motasi edrame Potasi edrame Ati doro Uwiteka Ati mvuye mu buturo bwanjye Lezo mene stanse Ati ugaruke ufite imbabazi Ati ugaruke ufite ubuntu Ati ugaruke ufite ibambe Ayiwe Ati ndagucunguye mwana wanjye Ati ngusubije mu ruhame rw'abantu Ati nguhaye ijambo Ati nguhaye ijambo Ati nguhaye ijambo Mani ravuze ngo igusubije kuruhimbi ugusubije kugatupe ati dore nguhaye ijambo wakoze bararirwaniriye ariko biranga ati nguhaye ijambo wakoze aho vuga ati ngaho vuga haleluya ngaho vuga haleluya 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 ati ngaho vuga harifta ibofia Nime sta iglere Zo opola si atare Zeki alwa Mana ivuza magamba kome Ravuze ngo aya masoko yawe Yarakamye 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 Aya masoko yarakamye Masoko yarakamye Ati umunsi niyo mpamvu nakurarikiye Kuza kumugeza udakama Mana iravuze ngo Igufukuriye amasoko Ayo satani Atazashobora gusiba amasoko atabana babantu barayasibye abagome barayasibye ati shari jara yasibye atandara tobamwa ati ndetse n'ahana herereye
ntabwo wakongera kuhamenya ati umutima wawe wamajije guhera ati dore mfukuye amasoko ati nyafukuye mu Rwanda ati nyafukuye muri iki gihugu ati nyafukuye mu mujyi wa Kigali ati nyafukuye mu mujyi wa Kigali ati nyafukuye mu burasirazuba ati nyafukuye mu burengerazuba ati nyafukuye mu majyepfo ati nyafukuye mu majyaruguru ati ngufukuriye amasoko mwana wanjye ati ngufukuriye amasoko ataya amasoko azakurinda gusabiriza atazakurinda gusabiriza atazakurinda gusabiriza ati dore igihe cy'amanu kirarangiye ati we ati igihe cy'amanu kirarangiye ati dore za mesaje wategerezaga uhora ureba kuri balance ureba ko hari ikintu kigezeho ati yewe ati ndi uwiteka wagaburiye abisera imyaka 40 n'amajoro 40 bakarya bakanywa bagahaga bakagubwa neza ati dore ndaguhaye kandi icyo nguhaye bwa mbere ati nguhaye imbabazi ati nkwambitse umwambaro w'imbabazi ati nguye nawe ufite imbabazi ati nkubabariye gukiranirwa kwawe ati nkugiriye neza ati nkugiriye neza ati nkugiriye neza haleluya naya saya bofiese besti oprofa ya zandila tola ya vreza lago pase leya saya bafando ese bofe yose gina sande mani ravuze ngo ho yasangi enema iguhaye umwana kandi uyu mwana iyi nda nuyitwara ntabwo uzagubwa nabi ntabwo izakubera umutwaro uyu mwana azaba ari umwana w'umuhungu niko imana ivuze niko imana ivuze mani ravuze iguhaye umwana w'umuhungu iravuze ngo iguhaye umwana w'umuhungu iravuze ngo iguhaye umwana w'umuhungu niko imana ivuze ati ngaho genda ubyare niko imana ivuze ati mwana wanjye yande saya bofiyesi yegerere ati nguhaye umwana w'umuhungu ati wibaze impamvu mbivuze kenshi impamvu mbisubiyemo ati nuko wari gutegereza ugaheba ati wari guheba ati niyo mpamvu mbisubiyemo ati nguhaye umwana w'umuhungu ati muguhaye utarivuza ati muguhaye utarasenga ati nguhaye umwana w'umuhungu ati nguhaye umwana w'umuhungu niko imana ivuze basti bofe distance lele ya sandoka pes do posalaya tayasi etrare pema zoki adamaya pezele drame tayasi emo dayabofa yasi egrere heya ya yowa yamo koyasi enema tayazo menefo elelesi yamo koyasi mola menesi ekotaya zenere posa yamo lafo ati dore ya yango yamo teyasi yalo drame ati sanduku abadayimoni bari bayujuje ati mwana wanjye urupfu ruri kuguhiga yewe yango yamo yasikita monasiya drome ateze cyanamuhaye imyaka 15 ati ariko weho nakurengereje ati nguhaye igihe cyo kurama nimo yasingi yayo maya tayasi ekotaya le azola foyasi enedrare atukeneye ubuturo atukeneye aho kuba atukeneye imbago atari ko se waba hehe utariho mani irambwiye ngo nkubaze mbese waba hehe utariho ati cya mbere nguhaye ati dore nkubeshejeho biyasomerevo zeke enedrare tayazo opoyasi ekotase lereza malafi enedrare ati dore nguhujije n'umugabo ufite imbaraga yeye siko pene ezenedrare atuyabaye nka Dawidi wahuruye ajyanye ibyo kurya agiye gutabara bene nyibemese atagezeyo asanga baba mu myoro asanga urugamba rwarabatsinze asanga bararemerewe n'intambara ati urugamba rwaragutsinze ati wahuye n'intambara zikurusha imbaraga ati nkoherereje Dawidi mani iravuze ngo ikoherereje Dawidi kandi azanye imbaraga atazanye ibuye ati dore Goliyati ataguye mu ruhame
taya fi eko taya hati byaguhigaga hati dore giye kubica hejuru hati dore nkuremeye igitangaza hati dore nkuremeye igitangaza hati dore ndagutuje hati ngiye haya Israheli gakondo hati nsinda abaheti hati nsinda abahivi hati nsinda abayerusi hati nsinda abanyekanani hati mbaha gakondo mana irambwiye ngo nkubwire ngo guhaye gakondo guhaye gakondo yewe yasiyama porasi enedrare bene otasi ekotaya mere fenesere drome ati dore amavuta yawe mu mperezo yarabaye makeya ati yarabaye makeya ati yarabaye makeya atari ko ya zire drame haya foyasi ati nguhaye amavuta masha ati nguhaye amavuta masha ati nkugaruye mu ruhamu ufite amavuta masha ati nguhaye imbaraga nguhaye imbaraga nguhaye imbaraga zo kwirukana abadayimoni nguhaye imbaraga zo guhanura nguhaye imbaraga zo kuvuga nguhaye imbaraga ati ururimi rwawe ati ndarugobotoye mana nikwivuze mana nikwivuze mana nikwivuze urakoze mana turagushimiye zina ryawe nirihimbazwe zina ryawe niryubahwe uri mana ivuga igasohoza dusengeye igihugu cacu tugisabiye amahoro tugisabiye ubuzima bwiza dusengeye ubutaka bwo mu burasirazuba ubutaka bwo mu majyepfo ubutaka bwo mu majyaruguru ubutaka bwo mu burengerazuba kugira ngo ubutaka bugire umweru mwami nyiringabo abanyarwanda barye bahage basagurira amahanga dusengeye inzego zose z'ubuyobozi mu izina rya Yesu kugira ngo buri wese umuhe ubushobozi bwo kurangiza inshingano ze dusabiye abaganga dusabiye abasirikari dusabiye abapolisi abo bose turabasengeye kugira ngo amaboko ya marayika akomeze kubashyigikira haleluya mwami nyiringabo dusengeye igihugu cyacu turakizamura mu ntera turakizamura mu ntera iki gihugu cyacu nikimere nk'uburaya nikimere nko muri amerika mu izina rya Yesu abanyarwanda nibarye bahage abanyarwanda nibarye neza nibabone uburyo bwo kwivuza nibabone uburyo bw'itumanaho mwami nyiringabo ibyiciro byose mwami nyiringabo abagabo n'abagore dasitayamo pesti ejanse rosta zamenefo keresi edare abayihangiye imirimo bakoze inganda ntoya nizizamuke zimere nk'izo mu bushinwa nizizamuke zimere nk'izi muraya mu izina rya Yesu inganda zikora ibyo kurya inganda zikora imyambaro inganda zikora ibyuma mu izina rya Yesu turazihanura mu Rwanda imihanda yose iterambere turarihanuye mu izina rya Yesu turahanurira iki gihugu mwami nyiringabo turirukanamo mwami nyiringabo turirukanamo inzara turirukanamo ubukene mu izina rya Yesu kora igitangaza abantu turabasengeye ubaha amafaranga mwami nyiringabo ayiwiteka ayiwiteka iki gihugu cyacu nikibe diaspora iki gihugu cyacu nikibe igihugu gikomeye abantu baze kukireba abantu bava i Buraya abandi bava muri amerika abandi bava muri aziya baze guhahira mu Rwanda turasengera amasoko kugira ngo uyagure mu Rwanda uwiteka we iki gihugu cyacu nikiri ubuhahiro mu izina rya Yesu ukora igitangaza urakoze mana turagushimiye turagushimiye ibipimo by'imvura n'ubiregere n'ubiregere mwami nyiringabo impfu zizanwa n'ibyorezo turazihagaritse tuzagarike kuri uyu musozi mu izina rya Yesu indwara z'ibyorezo za kanseri na diyabeti izo zose twarabimenye mwami warabigishuriye ko zitunganyirizwa ikuzimu abadayimoni bakaza bazikorere ku mutwe bakazishyira mu mibiri y'abantu za hepatite za peritasiyo ayiwe abadayimoni baza bazikoreye tubateje ubuhumyi niba buri imipaka y'igihugu niba buri imipaka y'igihugu abanyarwanda bagubwe neza urakora
murakoze mana abamajije kurwara turabasengeye kugira ngo bakire babe bazima mu izina rya Yesu umunyarwanda yapfashaje agize imyaka ijana uragize ijana na makumyabiri ukenyutse ajagira imyaka mirongo icyenda mwamenyera ingabo impinja zikure abasore bakure abakobwa bakure barongorwe bashake ukora igitangaza abasore bave mu mahanga baje gutwara abanyarwanda kazi abakobwa bave mu mahanga baze gushingirwa mu Rwanda mu izina rya Yesu mwamenyera ingabo turagushimiye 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 ndagushimiye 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 mana kumishuriye ikintu gikomeye kumishuri ikintu gikomeye umishuri ikintu gikomeye cyane umishuriye marayika amanuka avuye mu ijuru afite bogise irimo ibintu ageze hano mareka arayifungura mbona harimo amasuka mbona harimo ibintu bitandukanye harimo ibintu byinshi by'uburyo bwinshi arambwira ngo ibi ni ibikoresho azanye byo kugira ngo ibyo dusengeye byose bishobore gushyirwa mu bikorwa urakoze mana kuje gushyigikira abanyarwanda ugashyigikira abacuruzi ugashyigikira abakozi ba leta ugashyigikira abikorera ugashyigikira abanyeshuri tukazabona abantu baba abahanga bakavumbura bagakora ibintu bikomeye nk'uko tubona abazungu nabo ni abantu nkatwe turagushimiye mwami nyiringabo ugakura igisuzuguriro ku gihugu cyacu kigatera imbere mu ruhando rw'isi ndagushimiye ko marayika amanukanye ibikoresho byo gutuma ibyo bintu byose bishyirwa mu bikorwa izina ryawe niryubahwe tugukomeye amashyi kuri uyu musozi mu izina rya Yesu Kristo Imana ishimwe muraho neza Yesu ashimwe Bishop ngo uhaye ikaze sengera umukozi w'Imana umaze kuduhanurira by'umwihariko mu izina rya Yesu turagushimye ko ugifite ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari uyu ni umukozi wawe waje nk'uko bisanzwe labinepayasomaakoze papakenesaya bofiya mani iravuze ngo ikurinze kugendera ku mbago tosimola kenesimanda peyi totayamo kotasi enedrare mani ikurinze kugendera ku mbago niko imana ivuze uku kugura imana iguhaye ubuvuzi bugezweho niko imana ivuze ndakuvumye wa muzewe ndakuvumye nkuko navumye ibidido bya wa mubyeyi byari byarabyimbye bikavaho uku kuguru uyu muvumo abadayimoni bazanye bikoreye bagiserera uyu muvumo ndawuvumye mu izina rya Yesu Imana ishimwe twakira uno mubyeyi nawe ashima Imana hanyuma tuze kwakira Rivera Pasteur Juste atugezeho icyo Imana yamushyize ku mutima muri aka kanya nyuma y'uko usoje isengesho ryacu urihangana ko ndi umuyobozi w'aya masengesho haleluya amen haleluya amen haleluya amen ndi gushima Imana nanjye kuri uyu musozi Imana yahambwiriye ibintu byinshi cyane ihampera amasezerano yuko izankorera ubukwe bwiza ihampera amasezerano yuko izampa abana Imana yankoreye ubukwe bwiza mu muryango w'iwacu nta muntu wigeze akoresha ubukwe nakoresheje Imana mbese yangiriye neza nyiciye karande Imana ndayishimye haleluya yiciye karande kuri uyu musozi naje nje gushima Imana kubw'imirimo n'ibitangaza yahambwiriye ikabisohoza kandi ko n'ibindi bisigaye Imana izabikora amen haleluya amen Imana ishimwe amen haleluya Imana ishimwe dushimiye Imana haleluya dushimira n'umukozi wayo umwana wayo asera Imana imuha umugisha kandi Imana ivuganye natwe twumva ko ivuganye maze kumenya ko twageze ku mugambi w'Imana Imana ihabwa icyubahiro
ra aza kurasima wo dukurikiranye uri mu gihugu cyacu dukwiriye gushimira uwiteka tugifite uburyo dukwiriye no kumuhimbaza tugifite uburyo dukwiriye kumuha icyubahiro tugifite uburyo dukwiriye gukora imirimo ye wadutumye hakiri ku manywa n'igihe bugiye kwira umuntu azaba atakibasha gukora udukurikiranye uri hirya no hino abantu benshi mukunda kwibaza ngo tujya gusenga ngo tugashyiraho kamera ariko Uwiteka Imana yatubwiye ko tuzajya dutambutsaho ubutumwa dushimiye Imana yuko ihagararanye natwe kandi ikaba ibanye natwe kandi ikaba ije gukora ibikomeye Imana ihabwe icyubahiro ndagutangariza aho dukurikiranye haracyari ibyiringiro wa mubyeyi udukurikiranye haracyari ibyiringiro wa mugabo udukurikiranye haracyari ibyiringiro wa musore udukurikiranye haracyari ibyiringiro ndagira ngo mutangarize wamaze igihe mu kaga wamaze igihe ubabaye wamaze igihe urushe wamaze igihe uremerewe haracyari ibyiringiro kuko Uwiteka yarari kera n'uyu munsi niko akiri uko yababariraga n'ubu niko akibabarira uko yatabaraga n'ubu niko akitabara nari ngurukireho gatoya mubwira ngo haracyari ibyiringiro Imana ishimwe ko akiri ibyiringiro ku buzima bwawe ibyiringiro byo gutabarwa ibyiringiro byo kugaruka mu murongo turanyeganyeza imisozi ikomeye y'abademoni bashyize imbere y'abantu imisozi turanyeganyeza imisozi irumbara imbere y'abagabo imisozi irumbara imbere y'abagabo misozi irumbara imbere y'urubyiruko misozi irumbara imbere y'amahanga misozi irumbara imbere y'inshuti zacu imisozi turayinyeganyeza mu izina rya yesu turakurushijeho gusenga katika cina na yesu imisozi turayinyeganyeje imisozi turayirimbuye tuyirimbuje gusenga mu izina rya yesu kirisito amen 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 ni ibice byaho 37 amen uhereye ku murongo wa mbere niho hari ijambo rivuga ngo iyerekwa ry'amagufwa agize gute yemwe yumye ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti rirambwira ngo mwana w'umuntu mbese aya magufwa yabasha gusubira kugira gute kubaho ndamusubiza nti mwami Uwiteka ni wowe ugize gute ni wowe ubizi ndashaka guhanurira igufwa ry'umuntu wese utwumva udukurikiye mu izina ryande rya Yesu ariko mbere yuko mpanurira iryo gufwa reka mbanze mpanurire n'iryanjye kabiri nongera mpanurira igufwa ry'uwo turi kumwe igufwa ryawe ryaba amafaranga yaba ari business yawe yahombye iryo ryaba ari igufwa ariko ijambo ry'Imana rivuze ngo iki ngihanura habaho kugira gute guhinda peace Imana icyubahiro haleluya ngihanura habaho guhinda umuyaga uturuka ikusi n'ikasikasi ibirere bine by'isi ndashimira Imana yo kabyara yuko turi kuri wambonye ibirere bine by'isi byo kuri Bishop Gerard byumve bimwitabe ibirere bine byo kuri Pastor Justin byumve bigira gute bimwitabe ibirere bine byo kuri Pastor Jean Baptiste byumve bigira gute bimwitabe yewe wa mubyeyi wa nawe uri aho ngaho ndavuze ngo ibirere bine byumve bikwitabe mu izina rya Yesu wowe n'uwo mwana wawe ibirere by'ibiryo nibyitabe ibirere by'imyambaro nibyitabe ibirere by'agaciro nibyitabe mu izina ryande rya Yesu Kristo ndumva mfashijwe muririmbyi yarafashijwe pasiteri harabangwa nejejwe n'Imana mu mutima wanjye umuriro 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 ugize gute yemwe umuriro w'ijuru ndimo haleluya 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 ngo ngihanura habaho kugira gute uyu mubyeyi ndashaka yigire he aze hano gira hinuze hano bibiliya iravuga ngo pole pole Justin hanyuma Bishop Gerard Imana irambwiye ngo hashize ibyumweru bibiri nibishize
satani aguteye inkota wumva urakomeretse ndetse wibaza impamvu imana yemeye ko bikugeraho biragucanga biragushobera imana irambwiye ngo icyatumye mbonye icyakuwe mu biganza byawe cyangwa icyakuwe kuri wowe cyari icyavaga amaraso imana irambwiye ngo uko wumvise inkuru ibika ibyawe niko isi yari kumva inkuru ikubika imana irambwiye ngo yakuye urupfu kuri wowe rw'abagizi ba nabi nizere kubwa amakuru kandi uyumve nayumvise rwose baranyumva hanyuma rero umva ukuntu imana imbwiye irambwiye ngo ninkubwire ngo igushumbushije iby'inzige zagize gute zariye mbonye imana mbonye imana ikurindira muri ya modoka ujya utwara ka kamodoka ujya utira mbona imana ikakurindiyemo ikindi mbona imana ikurinze kwangirika kwako kuko imana imbwiye ko usibye n'ubu mu minsi yatambutse nabwo ngo imana yakurinze impanuka y'iyo modoka imana irambwiye ngo irinze ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe kandi usibye yuko wari umaze igihe warabuze icyajyana abana ku ishuri imana irambwiye ngo iciye inzira abana basubiye ku ishuri ninkubeshera uvuga ngo urabeshye hano ntabwo ndi kukwandagaza ndimo ndakubwira amakuru y'ikijuru riri kumbwira uvuze ntabwo ubeshye nari nagiye kunegosiya ikigo kugira ngo bemere kumwakira ntabishyure iki nicyo bita rya gufwa shaka ko igufwa riza amasoko yose yarafunzwe aleluya agiye gusibura imana irambwiye ngo itegetse yuko ibice bine by'isi byumva ijwi ry'ikimana ivuze imana irambwiye ngo yishyuye amashuri y'abana atuze umutima haleluya wa mubyeyi we rero imana ivuganye nayo icya mbere irambwiye ngo ni imana ishobora byose kabiri irambwiye ngo niyo ivuga bikaba yategeka bigakomera gatatu irambwiye ngo nkubwire ngo ikuye uburwayi bwo mu nda kuri wowe uneze amatwi wari ugiye guhura no kuva bidakama urabyumva ariko imana ivuganye nanjye ngo iragukijije ndongera ngo usubiriremo uwiteka avuganye nanjye ngo aragukijije kabiri abagome n'abagambanyi bari bakubise agatoki ku kandi bavuga ko utazongera gushyira ingobyi mugongo iyeri irambwiye ngo itanze urubyaro tabi iniko desitando eshanu irambwiye ngo nkubwire ngo itanze urubyaro gatatu imana irambwiye ngo nkubwire ngo mu minsi mike itambutse haherutse guca akantu kameze nk'akayaga k'intonganya mu rugo imana irambwiye ngo ni satani wari winjiye ariko uwiteka aravuze ngo akuye umuyaga mu rugo rwawe tawi ni sitando mene shakodesita ikindi numvise ijwi rivugana nanjye ngo ninkubwire yuko imana ikuye umugome ku buzima bwawe imana ihabwa icyubahiro pasite mu bintu bya mbere ukigera kuri uyu musozi imana yanzuye imana iguhaye kamera iguhaye na mashini
ndagusubiriramo ibyo bintu bisubiremo kuko njye yo mazuburivuganye nanjye weho ndabyemera kuko imana nitayimuzampiriya yawe ntegamatwe nguriye pasiteri juste yaba umugabo wo kubihamya ejo twari turi ahantu turi gusenga turi kwikorera ikiganiro nta nubwo twari turi gusenga twari turimo turakora ikiganiro kimeze nka burage ibi bintu by'imana ntibijya bigira burage ndangije mbona imvura iratonyanze ndavuga nti mu izina rya yesu wa mvura we ufite amatwi yumva imana ndagutegetse hagarara imvura irahagarara twakoze ikiganiro cy'isaha dushoje ikiganiro abantu bajya kurikiranuka bajya ku kuri nyako kuri mugisha tv rwanda no ku zindi cano zifite amafotage barabibona aleluya amen aleluya amen reka mbabwire amavuta amashya imana itanze hano muri twe ni amavuta akomeye ni amavuta afite ubudahangarwa ni amavuta atavogerwa ni amavuta yo guhanura ni amavuta yo kuvuga imana ni amavuta y'umwuka wera tawide losha kode bonestano mani ishimwe iyo rero nkubwira amakuru y'ikijuru uri impaye ntabwo njya ngiramo akantu kakoba imana ivuganye nanjye ko itanze mashini na kamera ku buzima bwawe amen kabiri numvise ijwi ry'imana rimbwira ngo hari imitima yongeye kugutekerezaho hari imitima yongeye kugutekerezaho yari imeze nk'imitima yasinziriye yararebye hirya uranyumva ariko ijwi ry'imana rivuganye nanjye ngo iyo mitima yongeye kugutekereza ho amen gatatu ndumva ijwi rivugana nanjye ngo igihe cyo kugutuza kambanze ndyumve neza igihe cyo kugutuza uwiteka agatanga gakondo yavuze ku buzima bwawe kirasohoye imana iguhaye inzu kandi yiguhereye kuri uyu musozi wa mushumba we ahuba si mazi tuziranye mu rusengero nta mateka yawe nzi nta makuru yawe nzi ariko ijuru rimbwiye ko riguhaye inzu neko ti salawa nebo fedestano imana imbwiye ko itanze inzu ku buzima bwa ndafashe kandi iyerekwa ry'inzu ndibonye no kuri juste ndabihanura ari uko juste ari hano mbonye iyerekwa ry'inzu kuri wowe ntabwo ari uko ufite ikibanza oya mbonye iyerekwa ry'inzu mbonye iyerekwa ry'inzu imibabaro izashira imana irambwiye ngo ikoreye mu isaho ukwezi kwa munani itangije ibikorwa byo kubaka inzu yawe ndagasubiramo ntabwo njya ngira ubwoba uwiteka arambwiye ngo ukwezi kwa munani akubakiyemo inzu yawe kandi iyo nzu yubatse imana irambwiye ngo ni iy'igihe gito kubera ko iyiguhereye uw'umugisha wo kuzaguha inzu ya kadasiteri kuko nari mbonye wubaka inzu y'amazi amwe itari kadasiteri imana ihubuza umukiriya araza gukubita amafaranga imana igutuza muri kigali kuko ari imana ivuga bikaba yategeka bigakomera imana itanze inzu tanita roge de shabone dire zitanoma neko siri witayo sakadire bonesita imana iravuze ngo itanze inzu kabiri ngiye kubona umudamu wawe imwirukanye mu isoko ngiye kubona mbona madamu wawe imushingiye butike ndikubwiriye ahangaha ndi kuri uyu musozi niko imana ivuganye nanjye
bakatubwiza ngo twaje turi gukina ariko imana niyo yatuzanye gatatu ngiye kubona mbona imana ikuye igisiga cy'urwara rurerure ku buzima bwawe numva ijwi ry'imana rivugana nanjye ngo satani n'abadayimoni bari barahagurukije igitero kuri wowe kigomba kukwica ariko imana irambwiye ngo ikuye urupfu kuri wowe uhereye uyu munsi umwuka w'impanuka imana iwugukuyeho uhereye uyu munsi umwuka w'urupfu imana iwugukuyeho uhereye uyu munsi umwuka w'ubwoba imana iwukuye kuri wowe ndaje kane kane imana irambwiye ngo yongeye gufata amavuta yayo mashya imana irambwiye ngo iyagusutseho kabiri ngiye kubona imana itegetse yuko ukingurirwa urusengero mbona imana ikubatseho itorero rikomeye kandi mbona ugiye kugira agaciro kandi ibiganiro byo kuri social media manda yabyo igiye kurangira kuri wowe nuko nguko mbishoje hanyuma imana ibamera umugisha abazi imana yabo bazakomera aba bantu nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari nari impanuriye igufwa ryawe kugira ngo hari riri kumve irya bishop rimwumve buri wese igufwa rye narihanuye imana ibamera umugisha rero nari mvuze ngo imana ibamere umugisha murakoze cyane amen twasoje gusumba imana itanze inzu bitari buraza imana imbwiye ko itanze inzu kabisa